aha mu Rwanda abanyarwanda ntabwo mucumbitse ni wanyu gukora ibintu udashyize udakoze ibirenge hasi uvuga ute ejo ntawamenya ntawamenya nuko erega ndababwira nuko mutumva ntawamenya se ahandi uzamenya ni he ahandi uzajya ntuvuge ngo ntawamenya ni he ko nabonye basigaye babahambiriza bakabatugarurira hano basigaye bahambiriza abantu bakabasubiza aho bavuye namwe rero mwirwe mugera muri cyo narabibabwiye narabibabwiye ngo isi ukuntu iteye igenda ihinduka hari uwavuye aho yiruka u Rwanda ni rubi abantu ntawe usinzira ntawe ugira ati aragenda barahunga bajya hanze hariya